bari kumwe. Abo bantu bakoze akazi nyakubahwa kari karatunaniye mu myaka myinshi ishize. Rusaka wari umujyi w'abantu bitwaga interahamwe, ariko ubu bahavuye ari umujyi w'abantu bitwa inyenzi. Nyakubahwa tukaba tugusaba ko mwakongera mukaba dusubiza nibura n'icyumweru cyangwa bibiri, abantu bacu bose bazaba ari RPF. Nyakubahwa Perezida wa Republika, bantumye kubwira aba bantu bose bicaye muri iyi ngoro ko bazabwira abanyarwanda bose bagutoye, kumfasha gushimira abanyarwanda bose bagutoye bakaguha kongera kuyobora igihugu cyacu mu myaka 7 izaza. Nyakubahwa tukagusabira imbere y'Imana kuzabigufashamo, ikakuyoboreramo, ikaguha nuko uzagira ikinyarwanda kirananiye igiswahili, uzagira ubuzima bwawe bwiza. Tukwifurije Christmas na Noheli nziza. Murakoze. Christmas na Noheli na amata byaya amavuta. Twumvikane hano mu kidiplomate, niba hari ikibazo cyangwa igitekerezo. Niba mu kidiplomate nta ufite igitekerezo, mu kidiplomate barahari? Niba ntaho hari twafata nka SMS nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Murekere ko twumvikane. Twagira ngo abari muri yes. Mu kidiplomate niba nta bahari dusubire muzibanze kwa Denis. Yego. Nagira ngo ngiye mvuye mu Bubiligi nitwa Ngabitsinze Mable, nari maze hafi imyaka 16 nanjye ntagira mu Rwanda, ariko nagira ngo nshimire Perezida wa Repubulika ijambo yavugiye mu Bubiligi, kubera ko ryagiye ridutinyura rikaduha ingufu zo kuba turi abanyarwanda. Hakaba hari n'abandi bayobozi baje kutureba bari barimo inyumba, hakaba na ambasaderi Rugiramande, bakaba baratubwiye amagambo meza yatumye tubasha kumenya ibyo mu Rwanda atari ibyo kuri internet bajyaga batubeshya, kubera ko ibyo byo kuri internet nibyo byaduhamije hanze. Nkaba nageze inaha maze imyaka 16 n'amagambo yabuze y'umuntu yavuga, kuko ibintu birakomeye. Murakoze. Murakoze cyane, ayuvuze make arumvikana. Nawe ngwino urebe twafata ikindi gitekerezo. Ya? Jewe nitwa Abumugisha Inosa, mvuye mu gihugu cya Zambia. Mbere yuko ngira icyo mvuga mu bitekerezo mfite, urubyiruko rwo muri Zambia rwari rwantumye ngo ningera hano nzabanze to congratulate the president for the victory that he emerged in the elections. Jewe navuye muri iki gihugu mfite imyaka 6, none kuva uwo munsi muri 1994 nibwo nari mbashije goroka inangaha. Nagiye mbona u Rwanda nuko narutekerezaga n'ibyo tubwirwa
n'ibyo nabonye ngeze aha ngaha nasanze bitandukanye cyane. Nkaba rero nafata nkavuga nshimira perezida hamwe na guverinoma y'akazi keza barimo bakorera abanyarwanda akazi. Mu guteza u Rwanda imbere, nyakubahwa presidenti w'u Rwanda akaba na perezida wacu, mu guteza u Rwanda rwacu imbere n'akazi keza murimo mukora, nk'urubyiruko rwo muri Zambia turifuza ko mwajya mushaka nk'abantu bakadusura bakaduha amakuru ya nyayo, information atari amarumazi. Kandi nyakubahwa president tukaba twakwifuza ko byashoboka mushobora kuba mwatwegereza umuyobozi yenda nk'umuambasaderi cyangwa konsula mu gihugu cya Zambia. Nanga ndangirije ku ruhande rw'urubyiruko rwose rwo muri Zambia. We wish you a Merry Christmas and a prosperous New Year. Thank you. Kohereza abaza kubaha amakuru bizajya bikorwa birashoboka, ariko ni byiza kwirebera. Mugiye muza, habayeho kuza kenshi kwa benshi nyirango byafasha kurusha, ariko n'ibindi ntabwo byavaho. Ariko nk'uko waje hano, ahubwo ukangurira abandi ari mu rubyiruko ari n'abandi bashobore kuba bajya basura u Rwanda, ntibibabuza gusubirayo bagakora imirimo yabo bakoraga. Hanyuma ibyo gukorera abanyarwandakazi, burya umuntu abakorera n'u Rwanda. Murakoze nyakubahwa perezida wa Repubulika. Mureke twumvikane. Mu gihe abari muri iyi ngoro bakegeranya ibindi bitekerezo, twakakira yes, ndabona umuntu hejuru nawe muri diaspora. Ni diaspora. Nyakubahwa perezida n'abafasha mwese, ni nyakubahwa perezida n'abafasha bawe bose, Imana ibongere. Uyu nguyu niwe uvuze ikinyarwanda nyacyo, ariko nubwo museka. Abandi ntabwo abo mwumvise ntabwo bitwa abafasha. Mumbabarire nyakubahwa. Oya, wowe uvuze ikinyarwanda cyiza, komereza. Je nitwa Dufatanye, nkaba ntuye Iceland. Rero nakuriye mu mahanga ubundi ubuzima bwanjye bwose hafi, ariko umutima wanjye wirirwa mu Rwanda ukanarara. Icyo nashaka kuvuga ni iki kiganiro kirangiye cyerekeye jenoside. Hari ijambo ryavuzwe ryo gukorana n'ibindi bihugu kugira ngo bishyireho amategeko ahana ibyaha byakoze jenoside mu Rwanda. Ntabwo ndi butinde kuko ndongerezaho abandi ibyo bavuze. Ni ukuvuga ko twebwe ubu ngubu turaza mu Rwanda turabireba twebwe bwacu. Ubu ngubu twaraje twarirebeye kandi turanagaruka tukirebera. None jewe igitekerezo mfite nuko hashobore kuba nka task force yigisha kandi igasubiramwo ikafasha ifatanije n'abanyarwanda batuye hanze muri ibyo bihugu, bakababwira neza mbese ukuntu situation yo mu Rwanda imeze, ku buryo intego yabyo yaba ari uko ibyo bihugu byahaguruka bikavuga biti jenoside yakorewe mu Rwanda abayikoze bakabihanirwa. Ibyo abanyarwanda batuye hanze bari ready gufatanya n'abari mu Rwanda. Ikindi rero
ikindi nasabaga nuko turavuga tuti duhamagaza abanyarwanda baze birebere, ariko nyakubahwa nka ririya jambo wavuze uti ababafasha cyangwa abataba babizi bari perhaps naive, nabo tubagirire inama y'umushyikirano kabisa, baze nabo birebere buri mwaka, tubohereze baze barebe, hanyuma ibe gahunda mbese ya buri mwaka. Murakoze. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, byose birasa nkaho byari ibitekerezo, mubyemeye twakomeza tukareba n'ibitekerezo nka SMS by'abari hanze y'iyi ngoro, mwatwohereza nk'ebyiri cyangwa eshatu kuri tekinike. Ugendeshe buhoro. Turifuza ko inteko y'ururimi rw'ikinyarwanda n'umuco yatangira gukora, kuko uruhare rwayo ruzagirira akamaro ubusugire bw'ubumwe bw'abanyarwanda n'umuco wabo. Mugire amahoro. Iyo ni ya mbere. Undi ati ndi mu karere ka Muhanga. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, numvise insanganyamatsiko numva nabaza iki kibazo. Ndi umwe mu bana b'imfubyi za Jenoside, nkaba naragiriwe akarengane ko gukurwa ku rutonde ngo sinacitse ku icumu, ariko nge nasanze ari corruption yabereye mu bashinzwe kwemeza abacitse ku icumu. Nkaba nasabaga ko iri jonjora ryasubirwamo nkarenganurwa. Nigaga muri kaminuza, ntabwo yavuze izina ariko ariko ibyo ni ari tugeze gusubiza na kare byenda gusa bityo. Icyo kibazo birashoboka ko cyahaba, ariko iyo gihari hari n'inzira gikemurirwamo, kandi ni byiza ko twafata ikibazo nk'uko kiba giteye, iteka bikareka kwitwa rusange, kuko hari ibigenda neza, hari n'ibigenda nabi. Ibigenda nabi bikamenyekana, bigashyirwa mu buryo. Niba ari umuntu ufite kurenganurwa, icyo gihe inzego zibishinzwe zikamurenganura. Ngira ngo ntabwo rero yabigira ibanga niba we yararenganijwe kandi afite kuba yakwerekana uko bamurenganije, icyo gihe hari aho agomba kubigeza ababishinzwe bagakemura icyo kibazo. Murakoze Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Hari undi wagiraga ati inteko y'ururimi n'umuco nyarwanda igiyeho yafasha gushimangira ubumwe n'ubwiyunge. Sinzi niba Minisitiri w'Umuco yagira icyo avuga ko ho igeze ijyaho. Igisubizo cyabonetse. Reka twumvikane, twakwakira izindi SMS nk'ebyiri tukagaruka muri sale. Tekinike mwatwohereza izindi SMS. Niba zitaraboneka SMS zitabonetse, niba hari telefoni hari nayo mwayakira. Ariko abatwumva turaganira ku bijyanye n'ubumwe n'ibipimo by'ubumwe n'ubwiyunge n'ikiganiro. Nitwa Claude. Claude, uravugira he? Ndavugira i Rubavu, iburengerazuba. Muri Rubavu. Yego, ikibazo cyawe gira vuba, ikibazo kimwe cyangwa igitekerezo kimwe. Igitekerezo cyanjye
aro yego turakumva. ndi umwana wacitse ku icumu. Yego. Kugeza izi saha akaba ari n'ahantu mbarizwa ku rutonde rw'abana bacitse ku icumu. Noneho mbarizwa mbese nk'ahantu naba ncumbitse kubera ko ntari nuzuza imyaka yo kuba nakwibana. Nkaba noneho inzu yanjye yo mu rugo barayitwitse. Bande bayitwitse? Ni abantu tugira icyo dupfana ariko batari abo mu rugo, bafitiye ishyari mbese yuko nanjye ntabaho mbese bigaragara. Uri uwo mu wuhe murenge? Ni wo mu murenge wa Macyazo mu Ngororero. Ikibazo cyawe twacyumvise. Murakoze. Ariko usibye kucyumvira hano abayobozi babaho ngaho ibyo bigenda bite wamukangurira kukibagezaho ubu akaba yatubwiraga nibura ati nakibagejejeho ntibamfasha, ariko hari uburyo ibibazo bitajya bitegereza umwaka ushize turi mu nama nk'iyi ngo abe aribwo umuntu azabivuga, bigomba kujyana n'abayobozi. Iki twacyumvise twagishyira mu buryo, ariko ibindi bitavugika byo bizagenda bite? Ngira ngo ni ukubakangurira kugira ngo bamenye aho bageze ibibazo bafite, abantu bakareba uko babibafashamo. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Ubwo badukurikira n'abandi bafite ibibazo bajya batubwira ibibazo byashyikirijwe aho bagomba gukemurirwa ntibikemuke kugira ngo dukomeze. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Turakumva? Urinde izina? Rubayiza, uravugira he? Intara y'Iburasirazuba. Ikibazo cyawe wihuse cyangwa igitekerezo? Nje nugushimira Jati. Halo? Yego shimira turakumva ariko unyarutse. Ndashimira Perezida wa Repubulika kubera ibyo tumaze kugeraho byose n'ikesha. Halo? Uruhare yakomeje kugaragariza isi yose. Radio yawe iriho ntabwo iratuma tutakumva kuri ntabwo ndate radio plan. Ngaho noneho gushimira radio amaze kugezaho nk'abanyarwanda kandi musabira umugisha ku Mana n'abafasha be gukomeza kuyobora neza bakatugeza ku ntego. Murakoze cyane Rubayiza, twakumvise ubutumwa bwageze kuri nyirabwo. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, hari uwatanze igitekerezo cy'ishyirwaho rya task force ku bijyanye no kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside no gukurikirana abakoze jenoside. Ngira ngo komisiyo ya jenoside ishinzwe kurwanya jenoside yagira icyo bivugaho. Murakoze Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Numva ibibazo byawe muri Musanze ibijyanye no hanze, twavuze ko twafatanya n'izindi nzego gushyiraho gushaka ko ibyo bihugu byashyiraho amategeko akurikirana abakoze jenoside, gushyiraho amategeko ahana abakoze jenoside bari muri ibyo bihugu, ariko no gushyiraho amategeko ahana abahakana n'abapfobya jenoside yakorewe Abatutsi. Numva twavuganye na Cafet n'abantu muri diaspora ku buryo twumva n'iyi task force ubwo twazakorana nabo bikajyaho. Kuri kiriya kibazo cy'abariya bana nabo babajije bavuga ko atari ku rutonde, numva muri komite yafaje natwe turimo, ariko tugira na telefoni itishyurwa, bafite ibibazo bakora kubitugezaho tukabigeza natwe ku nzego bireba. Ni telefoni ya 3556. Icyo gihe telefona ikibazo tukagikurikirana. Ku kibazo cyabajijwe na icyifuzo cyatanzwe na Senateri Kagabo, ni ikibazo akunda kubaza avuga ati iriya titre Komisiyo y'Igihugu yo kurwanya jenoside kuri we avuga ko atariyo. Avuga ko uko dukunda kukiganiraho, avuga ko iriya komisiyo ko yitwa Komisiyo y'Igihugu yo kurwanya jenoside ko atari byo. Ariko muri komisiyo mu byo dukora hari ugukumira jenoside yanatekerezwa, ariko nanone hakaba no kurwanya no guhangana n'ingaruka za jenoside yakorewe Abatutsi, ariho hazamo ingengabitekerezo kuyirwanya, tugahangana n'abahakana n'abapfobya. Njye numva rero uko imeze ibyo bintu byose
ubundi we atanga igitekerezo ko yakwitwa iki, yakwitwa ite? Akunda kuvuga ko ariko araharugura nawe yaza kubyivugira, akunda kuvuga ngo iyo tuvuga kurwanya jenoside ko bisa nkaho hari nk'umugambi wo kujya gukora jenoside. Oya, ndavuga we yumva hakwiye kubaho byakwitwa iki? Uko yavugaga ko yumva ngo kurwanya byavamo akaza guhangana n'ingaruka za jenoside yabaye, ariko iyo kurwanya ngo yumva ari ukurwanya ikintu gishobora kuba kiri aho ngaho. Ndumva ariko akunda kubisobanura, ariko nawe arahenya kuba perezida wa repubulika. Ngo biraza gukurura impaka z'ikinyarwanda cyangwa z'imyumvire, ariko ndumva kuri ibi ngibi hakubiyemo ibyo washaka, n'icyo yashaka kumva aragisangamo, n'icyo undi yashaka kumva ari bugisangemo. Ni byiza rero ko twagumana iki ngiki kibishyira hamwe byose kurusha ko dufata igitekerezo cyo gusa cyangwa icyuma. Murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika. Tugarutse muri iyi ngoro, komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge nabo bari bafite icyo bakongeraho ku byavuzwe. Perezida wa komisiyo, ijambo ni iryanyu. Murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika. Nagira ngo ngire icyo mvuga ku bitekerezo byatanzwe na Profesa Kagabo, kandi asangiye n'abantu benshi bavuga ko uyu mubare wagaragaye muri reconciliation barometer y'abantu 39.9%. Ariko banza hari ikibazo cya sound, mwadufasha banza abantu batamwumva neza. Nyakubahwa perezida wa repubulika, murakoze kumva ijambo. Nagira ngo nsobanure ko ubushakashatsi bugaragaza ibiriho, ntabwo twatekereza ko mu myaka 16 muri context y'u Rwanda rwabuze abantu miliyoni bazize jenoside yabaye mu Rwanda, twaba twarakoze a magic performance kuba nta bisigisigi bikigaragara. Kandi agira ngo mushime abari mu nteko nyakubahwa perezida wa repubulika ko mwakoze umurimo udasanzwe n'abanyarwanda babafashije kugira ngo habe hagaragara abantu bake nk'aba bagaragaye muri iyi raporo. Abanyarwanda bari bakwiye kwiha amashyi ko bakoze umurimo ukomeye cyane. Ariko kandi ntabwo twaba naive gutekereza ko umurimo dushinzwe wo kurwanya ibisigisigi bya jenoside warangiye rwose 100%. Bikaba rero byaterwa n'imyumvire nk'uko Profesa kandi Senateri yaravuze. Kurwanya jenoside ntabwo ari kurwanya igikorwa cyo gukora jenoside, n'imitekerereze yayo niyo, n'ingengabitekerezo ya jenoside niyo, kuko iyo itarakorwa irahishwa, yamara gukorwa igahakanwa. Kubw'iyo mpamvu rero dufite responsabilite yo kongera ingamba kugira ngo ibisigisigi bya jenoside n'uwaba akibitekereza bishire birambye nk'uko tujya tubivuga ngo biraruke n'imizi yayo. Ariko urugendo ni process, ntabwo ari automatic and magical. Murakoze nyakubahwa. Yes, ariko ntabwo ndumva n'ikibazo aho kiri. Abayikoze bamwe ntibanakiriho, ntibagishaka no kuyikora. FDLR se ni iki? Ziriya nterahamwe ni iki? N'aba bose bakorana nazo bose si abajenosideri? Ikibazo kiri bariya bari hakurya y'umupaka hano n'abandi birirwa bigisha amacakubiri, bigisha ko batarangije akazi cyangwa batishe ahagije, ko mubafite mwabibagiwe mute?
birahari, ntabwo ari ukuvuga ngo byararangiye ngo kandi nta yindi izaba. Ntabwo murarangiza abayikoze ahubwo. Ikibazo kiri he? Debate iri he? Ni munyemeze hano ko byarangiye, mbyumva ahubwo mbyumvira hano, nge ntabwo nari nabizi. Ariko icyo nzi ko hari abameze batyo, n'ubu bakiriho, n'ubu ubahaye agahenge icyo bagukora. Kuvuga ko u Rwanda tumaze kugera kure mu ntambwe, duteye intambwe ndende kugira ngo dukemure ibyo bibazo, hari bitararangira. FDR ni iki? Nimunsobanurire. FDR ibereyeho iki? Mwayibagiwe ntabwo iriho? Ni mu mpayo makuru nyumve, ntabwo mbizi. FDR reba ni interahamwe hariya zashize zisha abantu hano. Niba mwazirangije ntawe usigaye, ubwo ndemeranya nawe. Ariko niyo ideology, nicyo gikorwa, nicyo bifuza kugeraho. Usibye ko batazabishobora, ariko nicyo cyifuzo. Iyo ufite icyifuzo, iyo ari gutekereza, ni nko kuyikora. Ngira ngo rero duhindure debate, ahubwo tujye muri ibyo, munsobanurire nanjye nshire impungenge. Kagabo, tubwire amakuru meza yuko ibintu byarangiye. Amakuru meza menshi yavuzwe, icyo kora ndabaza kuvuga yuko nasobanukiwe ku debate nari nabyukije aho ibyo bita fodeba. Amakuru meza nagiye numva ni uko Abanyarwanda aho n'abari kure bibariza mu ruhame bati hari ibibazo runaka, noneho byakemurwa bite, bagahita basubizwa vuba. Ibyo ngibyo Abanyarwanda benshi duhura barabishima. Murakoze. Twumvikane. Ijambo riracyari iryanyu. Ndabona hariya hejuru hafi ya Kanyamibwa, hari umudamu umanitse agatoki. Murakoze cyane umukuru w'igihugu cy'u Rwanda. Nge nitwa Umware Eugenie, mba muri Brazzaville. Nahungishijwe ndi umwana nkurirayo, ntago nari nzi ko u Rwanda rumeze gutya, nta nubwo na mbere nari nduzi, ariko ngeranyije na Congo nta mashashi nabonye mu nzira. Nzakanivo zirakoze, umujyi urasa neza cyane. Twe rero ibyo batubwiraga iriya nabonye bitandukanye, ariko icyo nashaka kuvuga, abari baje kudusura bari batubwiye ko umukuru w'igihugu ababarira buri gihe abantu bakuze n'abantu b'abavirinirabure bari mu munyururu. Baje kudusura iriya kuko umuntu numvaga nsigaranye ari sogokuru bari barambwiye, uri mu buroko ufite imyaka 83. Ubwo narabajije nyine nibaza niba imyaka 83 atagombye kubabarirwa. Ubwo bari bambwiye yuko bazabyigaho, ariko nta gisubizo nabonye. Ubwo nagira ngo munsubize niba bishoboka. Kubabarirwa
bigendera ku bintu byinshi, ntabwo bigendera ku myaka gusa, kubera ko uwakwica abantu afite imyaka 90 ntabwo bamureka kubera ko afite imyaka 90, baramuhana. Nubwo afite imyaka 83 agomba kuba yarishe akuze, nabwo yari afite imyaka myinshi. Ahubwo umuntu akibaza n'impamvu kugira imyaka myinshi ukuze bitanakubuza no kwica, utaba ufite n'ubwenge n'inararibonye rihagije kugira ngo utica. Kubabarira rero, ari abato ari abakuru ndetse n'abo hagati barababariwe, ariko bifite icyo bigenda bigenderaho. Ikindi bigenderaho ni umuntu uba warakoze icyaha, iyo acyemera cyangwa se iyo acyicuza. Ntabwo ureba umuntu gusa ngo yakoze icyaha utarakuze uti ndamubabariye. Ni ibintu byinshi bigendera hamwe. Hari n'ababariwe bitari iby'imyaka bakababarirwa kubera ko bari bafite nk'uburwayi ku mpamvu ziri humanitarian, ukavuga uti n'ubundi uyu ararwaye ameze nabi, bishobora kumwica, reka agende mu buryo bw'imbabazi. Wagira ukavuga uti nubwo afite iki cyaha reka agende, yo kugwa aha nagenda agwe mu rugo bazamuhambe neza. Icyo utatubwiye rero ahubwo ni niba n'icyaha ubwacyo uko giteye cyangwa uko kingana, kuko hari abababarirwa bitewe n'icyaha uko kingana, bakababarirwa bitewe n'uko uwagikoze akicuza yumva yarakoze nabi, akababarirwa kubera ko n'imbabazi zishaka cyangwa zisaba. Ariko kubabarirwa ntabwo ari ikintu umuntu yavuga ngo ni right afite. Niyo yakoze icyaha ngo ni uburenganzira bwo agomba kubabarirwa, ndetse akabihindura ko ari ngombwa, agomba kubabarirwa banze bakunze. Ntabwo ari byo. Kubabarirwa harimo ibintu byinshi, impande z'ubabarira no ku mpande z'ubabarirwa. Uburyo buriho bwo kubabarira rero bureba izo mpande zombi, bugira abababarira bagira ibyo bashingiraho, n'ubabarirwa agomba kugira ibyo agaragaza bituma yababarirwa. Biterwa n'uburemere bw'icyaha, biterwa n'ubabarirwa niba kuko icyaha acyicuza. Hari umuntu wahanwe kubera icyaha anavuga ati igihe n'uwandekura nakongera nkakora nk'ibyo na mbere nakoze. Urumva ko icyo gihe imyaka cyangwa ibindi ntabwo bikiba bigikora, ahubwo ushobora no kumwongera n'igihe. Ushobora kumwongera n'igihe ahubwo mu kumufunga. Nagira ngo rero uva aha twumvikanye wa Brazzaville, icyo kibazo bakunze kubibaza, wumva rimwe na rimwe abantu bashaka gukoresha ni nka chantage, blackmail. Icyo cyo rwose abantu bazakihorere bakiveho, nko kuvuga ngo mugomba kubabarira, mugomba kutubabarira. Ni ukuvuga ngo twarishe, twakoze ibyaha, turamaze, ariko mugomba kutubabarira kuko mudukeneye, kuko mushaka. Ntabwo ari byo. Ibyo ntazagire ukibeshyaho, ntabwo ariko bigenda. Leta
y'iki gihugu ishyira mu kuri, yashyize mu kuri mu kongera gushaka kongera kubaka igihugu, biravuga iti hari ukuntu twakorohereza abantu. Hari wa bandi abo umuntu yavuze yakwita ngo bari naive. Iyo uri naive ni ukuvuga ngo uravuga uti ni mumpe, ntabwo nabyumvaga neza, ni mumpe andi mahirwe nshobore kuba umuntu muzima, nshobore gukora neza. Hari n'uwakoze icyaha aravuga ati icyaha cyarabaye, ndabyicuza rwose, nakoze amarorerwa, sinari nkwiye kuba nkora ibyo. Ibyo birumvikana, biba bifite inzira n'ibindi byinshi. Ariko icya mbere, icyaha cy'umuntu yakoze kingana gite, giteye gite, cyangwa se aracyemera, aracyicuza, biteye bite? Abari kuzabwira na bagenzi bawe bandi, ubwo y'uwo musaza sinyizi neza, sinzi uko iteye, sinzi icyo bamufungiye, sinzi inzira byanyuzemo, ariko nawe ntibabitubwiye, ntibanatubwiye uti baranamufunze kandi ni umwere, bamujijije ubusa, baramurenganije. Icyo kikaba icyo kurengana, umuntu akabikurikirana akavuga ati uyu muntu yararenganye, nimurebe neza, bashobora kuba baribeshye, icyo cyakumvikana. Ariko yabikoze mu ruhe rwego, icyaha kikingana giti, ibyo ni byo abantu bakurikirana. ngira ngo noneho iby'imbabazi byo icyo ni ikindi, ngira ngo nicyo nasobanura. murakoze. Icyo nibagiwe kupresiza ku makuru bampa ni uko kuva igihe yafungiwe ataracirwa urubanza, ataraburanishwa. Birashoboka, ariko hari abashinzwe ubutabera bazadufasha bakareba ikibazo icyo ari cyo, cyangwa ibyo byo rwose. Ubwo uri hano ubikurikirane, abantu bose barakumva, babishinzwe babigufashemo, tumenye ukuri, tumenye n'inzira byanyura. murakoze cyane. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Bibaye saa 11:20, saa 10:20. Wafata ikiganiro kimwe cy'ejo tukakigira uyu munsi, noneho ejo bikazoroha kurushaho. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Twasaba niba hari uwiteguye w'ejo, ngira ngo bose bari biteguye, wenda reba mu b'ejo uwiteguye kurusha abandi abari ikiganiro cy'ejo. Hari ejo twari dufite ikiganiro cya ukuzigama n'inganda nto n'iziciriritse. Minisiteri y'Uburezi ngira ngo bariteguye, twakinyuramo. Niyo tutabiganira ubu, ikiganiro cyatangwa, hanyuma kubijyaho impaka cyangwa kubitangaho ibitekerezo bikazaza ejo. Ikaze Ministre Murigande n'umunyamabanga wa leta. Umunyamabanga wa leta niwe uri gutanga iki kiganiro. Nasabaga bari muri iyi nama kugira ngo twumvikane, dushobore gukurikira ikiganiro ku burezi bw'ibanze kigiye gutangwa n'umunyamabanga wa leta ubishinzwe. Karibu.
murakoze. murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika kuba muhaye umwanya minisiteri y'uburezi kugira ngo itugezeho kandi bagezeho ikiganiro cyitwa uburezi bw'ibanze. Nyakubahwa perezida wa repubulika, iki kiganiro kiribanda cyane cyane ku nshingano yewe n'icy'uburezi bw'ibanze aricyo nicyo tumaze kugeraho uko twabigezeho, hanyuma dusoze twanzura twerekana icyo twakora. Nyakubahwa perezida wa repubulika, namwe kandi banyakubahwa mwese muri hano, inshingano nyamukuru y'uburezi niyo guhindura umunyarwanda ishingiro ry'iterambere ry'u Rwanda, twubaka uburezi. Ibyo rero twubaka uburezi dute? Twubaka uburezi budaheza kandi bufite ireme, equitable and quality. Uburezi twubaka ni uguteza imbere ubumenyi n'ikoranabuhanga, ari byo mu rurimi rw'amahanga bita science and technology. Ni uburezi butanga ubushobozi bwo kwitekerereza, gusesengura no kwikemurira ibibazo, critical thinking and problem solving. Kandi ni uburezi buteza imbere indangagaciro, positive values. Akaba ari uburezi butanga inyota yo guhora wiga ubuzima bwawe bwose. Muti uburezi bw'ibanze ni iki? Kugeza ubu icyo twita uburezi bw'ibanze ni gahunda ya leta ituma buri mwana wese ashobora kwiga imyaka 6 y'amashuri abanza n'imyaka 3 y'amashuri yisumbuye. Mu gihe cya vuba turatangira kwagura tugana ku myaka 12. Ayo mashuri yigirwa ubuntu mu mashuri ya leta n'abafatanya na leta kubw'amasezerano. Ubu kandi nk'uko nabivuze, harategurwa gahunda izatuma mu mwaka wa 2017 uburezi bw'ibanze buzaba bugeze ku myaka 12. Ubu turabutegura dute? Icya mbere cyo nuko tuzagura amashuri twitaga y'uburezi bw'ibanze, tukafata ibigo tukabyubakaho, tukabyagura bigahinduka bikazazaho ya myaka 12. Ikindi duteganya nuko aya mashuri yagiraga lower secondary, byo dukunda kwita troncome, ahenshi zizafungwa, twagure hajyemo upper secondary, abana benshi baze bigire muri aya mashuri twari dusanzwe twita 9 years basic education. Ibi kandi ni ukuvuga yuko tugomba kwitegura kuzagabanya system ya boarding, kugira ngo aho abana bararaga, aho abana bafataga amafunguro ya nimugoroba, aho hose hashobore kuba hakoreshwa, hanyuma tukubaka. Muti tuvuye he mu burezi kandi tugeze hehe? Nyakubahwa perezida wa repubulika, turahera ku mwaka wa 1994 dufate n'ifatizo ry'umwaka wa 2010. Nk'uko mubibona ku gishushanyo, mu mashuri ya pre-primary mu mwaka wa 1994 byari ubusa. Ubu ngubu duhagaze ku bana 96,675. Mu mashuri abanza mu mwaka wa 1994 nk'uko mubibona twari dufite abana 942,729. Ubu tuvugana dufite abana mu mashuri mu burezi bw'ibanze 2,299,099 n'abana 326. Abana bari mu cyo dukunda kwita secondary secondaire
muri 1994 twari dufite abana 50,100, ubu dufite abana 425,587, ariko kandi dushyizeho 9 years basic education, tugiye gushyiraho na 12 years, ni ukuvuga ngo izi miliyoni 2,299,326 dufite ubu, ejo hazaza bose bazaba barangiza, bazaba bari mu mashuri yisumbuye. Mu bijyanye na za kaminuza narasheho amashuri makuru kugira ngo bibahe igitekerezo, twari dufite abanyeshuri 3,650, ubu ngubu dufite abanyeshuri 62,546. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ibi uko twabigezeho ni twebwe twese Abanyarwanda, ku bufatanye bw'abikorera, ubwo ndavuga leta, abaturage, amadini, yewe n'imiryango itegamiye kuri leta. Nk'uko mubibona, twashoboye kubaka amashuri 372 mu mezi 4, n'ubwiherero 9,000 birenga. Ubu ngubu tuvugana turimo kubaka amashuri, ibyumba by'amashuri 2,950, kandi imirimo ikaba ihagaze kuri 76%. Aha Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, harimo experience twanabonyemo yashimishije ejo bundi bwo twatahaga amashuri y'akarere ka Kicukiro, aho bashoboye kubaka ibyumba by'amashuri mu mezi 2 n'igice. Ibi bigaragaza yuko bikunda kandi bishoboka. Nanone kandi ibi twabigezeho dutegura integanyanyigisho n'imfashanyigisho. Ibyo ni ibitabo n'ibindi byose bijyana nabyo. Twabigezeho kandi twubaka komite z'ababyeyi n'abarimu. Muri ubu bufatanye tukaba twifuza ko uruhare rw'ababyeyi rushinga imizi. Mu gihe kizaza ababyeyi bakarambagiza abarimu, ababyeyi bakubaka kandi bakumva ko amashuri ari aya, bakayikora management, ababyeyi bakagira uruhare rwo gukangura bagenzi babo twubaka discipline, ikinyabupfura n'ubwangamugayo bw'umunyarwanda. Aha rero Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, by'umwihariko rwose ndashimira Abanyarwanda twese kandi n'inzego zose twafatanije. Turashimira by'umwihariko ingabo z'igihugu na polisi zadufashije gukora neza ibi bikorwa. Turashimira kandi nanone by'umwihariko, ubwo ni twebwe twese nabo barimo, kuko iki gikorwa ari icyacu kandi twakigize icyacu. Ndagira ngo mvuge gato Nyakubahwa Perezida wa Repubulika ku bijyanye no guteza imbere imyuga. Guteza imbere imyuga bijyana n'uburezi bw'ibanze. Ibyo tumaze kugeraho, muzi neza ko hashyizweho ikigo cya WDA, ubikaba imaze gukora integanyanyigisho nshya zose zizakenerwa mu kwigisha imyuga n'ubumenyingiro. Kandi iki kigo kikaba giteganya kandi kigomba gushyira mu bikorwa imyigishirize mishya, aribyo twita competence based training. Ikindi kimaze gukorwa ni uko ibyiciro by'imyuga byose n'uburyo byigwamo ubu ngubu byanogejwe, kandi hakaba harakozwe na mapping y'ibigo byari bisanzwe byose byigisha tekinike n'ubumenyingiro mu gihugu. Intego ni uko mu mwaka wa 2017 buri karere, kandi bitwabonye bishoboka, dushobora kuyubaka nk'ubu buryo twubakamo ibyumba by'amashuri, kazaba gafite nibura amashuri, ibigo 3 nibura muri buri karere byigisha imyuga na tekinike. Ibi rero bigatuma twibaza tutese uburezi bw'igihugu cyacu n'uburezi butujyana he, n'uburezi butwerekeza he. Nuko icyambere cyo tugomba kugira ubukungu bushingiye ku bumenyi, knowledge based economy. Iyi ni intego idakuka. Ikindi tugomba kurasaho cyane ni ukwigisha Icyongereza. Murabizi isi yose yaragutse, ntago tugomba kwifungirana mu rwabya, tugomba kwigisha abana bacu ururimi. Ibyo bikavuga yuko business and science language igomba kuba umuco, tukawutora, kandi noneho kuva ubu ku bigo by'amashuri tukazajya tuvuga
icyongereza koko ntituvuge ingaramatika. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ubu burezi bwacu nanone ni uburezi bugomba kutunoza kandi bukatujyana muri sayansi nyayo, tugakangurira buri mwana akivuka gukunda no kumva yuko sayansi ari indero kandi akaba ari ubumenyi bwa ngombwa. Tugomba gushyira ingufu muri ICT. ICT ivuga byose. Nk'ubu mu bijyanye na one laptop per child, ubu tuvugana uturere ibigo 5 by'amashuri muri buri karere mu gihugu byagezejweho izi laptops, kandi turacyakomeza. Ikindi nyakubahwa Perezida wa Repubulika nuko tugomba gushyira imbaraga rwose mu kubaka workshops za TVET. IPRCs zigomba kubakwa nazo kandi zigashyirwamo ibikoresho, kandi abanyarwanda tugatozwa umuco wo gukunda umwuga, ntitwongere kuba abasongarere, abana bacu tukayibatoza. Ikindi tugomba kwitaho nuko hirya no hino ntabwo umwana yajya imbere, ntabwo twakwagura ubwenge n'ubushobozi bwacu tudasoma. Niyo mpamvu tugomba gushaka uburyo uyu muco wo gusoma no kugira ngo twubake insomero hirya no hino mu gihugu bigomba kuranga uburezi bwacu. Nyuma y'ibi rero hakorwa iki? Nyuma y'ibi hagomba gushimangirwa uruhare rw'ababyeyi. Ababyeyi amashuri akaba yabo, ababyeyi bakamenya ko abana ari ababo, ababyeyi bakamenya guha abana bacu, abana babo uburere, indangagaciro z'umuco nyarwanda na kirazira. Tugomba gushimangira uruhare rw'abikorera. Abikorera bakumva yuko uburezi nabwo ari business nk'izindi, kandi bakabikora atari barusahurira mu nduru cyangwa se babandi bangunda. Ikindi nyakubahwa Perezida wa Repubulika, tugomba gukomeza kubaka ubushobozi bw'umwarimu. Ubu bushobozi ni ngombwa cyane, kuko ikigaragara ubu ngubu dufite ikibazo cyuko hamwe na hamwe dusigaye dutanga n'amatangazo yo gushaka abarezi ariko bakabura. Iki akaba ari ikibazo tugomba gukoraho. Twebwe nko muri Minisiteri y'Uburezi duteganya kuzagira colleges za education tukazagura, KI tukayiha nayo inshingano kuva kuri TTCs kugera hejuru kubikurikirana, kandi tugashyiraho post diploma izajya ifasha abantu batize iby'uburezi kugira ngo nabo babyigiremo kandi babyigishemo koko babishoboye. Iki kandi kikazatuma dushobora kugira amashuri arimo abize iby'uburezi koko atari abashakisha. Ikindi kigaragara rero, twaberetse ko mu burezi bw'ibanze dufite 2 miliyoni n'abana basaga 200,000. Mu gihe cyiza aba bose rero bagiye muri secondary, bivuga ngo abarimu dufite 37,000 byanze bikunze bazikuba nibura nabo kabiri. Ibi rero bikaba bivuga yuko bidukundiye mu bushobozi bw'igihugu ingengo y'imari yakongerwa bishobotse ikaba yakabakaba 25%. Ikindi kandi nuko muri Minisiteri y'Uburezi twateguye igishushanyo mbonera gishyashya cy'uburyo tugomba kubaka amashuri yacu. Guhera mu kwezi kwa mbere kiragezwa kuri buri karere kugira ngo dutangire kwiga no kureba uburyo twakubaka tujya hejuru, kugira ngo ubutaka bwacu turebe uko twabubungabunga kurushaho. Ndagira ngo rero ndangize nyakubahwa Perezida wa Repubulika saba bari hano nanone yuko byose tutabikora ngo tubinoze tudatekereje ku kintu cyitwa kuringaniza urubyaro, kuko turubaka amashuri tukongera ubushobozi bwose, ariko natwe ubwacu twifashe turebe ko koko urubyaro rwacu twaruringaniza tugakora ibijyanye nabyo. Haba ndangirije aha nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ndabashimiye, murakoze.
murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika. namwe banyakubahwa mwitabiriye iyi nama, turacyafite umwanya twakwakira ibibazo n'ibitekerezo ku bijyanye n'uburezi bw'ibanze tumaze kugezwaho na Minisiteri y'Uburezi. Hari igice hariya mu GPS tutigeze tubona ibitekerezo byaho. Niba hari Denis ufite mikoro, niba hari ufite mukadukundira mukagana ku bijyanye n'uburezi bw'ibanze. Ndabona Musenyeri Nzakamwita. Murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika. Ikibazo cyanjye nari ngifite no mu kanya ariko nsanze gihuje n'iki kiganiro kivuyemo. Ni uruhare rukomeye ikinyarwanda n'umuco nyarwanda bifite mu guhuza abanyarwanda no kubaka ubumwe bwabo. Nkambona rero umwanya bagiha mu mashuri ari muke cyane, ndetse ku buryo umuntu abona abana batangira kwiga bakiga mu Cyongereza, mukawiga mu ndimi z'amahanga bataramenya n'ururimi rwabo. Nkumva rero aho hantu kuri njye hari hakwiye gukosorwa. Murakoze. Murakoze Musenyeri Nzakamwita ku gitekerezo. Atanze igitekerezo cyiza, ariko reka nongereho ko ndumva ntabwo ari uguhitamo ngo tuzakora kimwe. Ibyo avuze ni byiza, bigomba kwitabwaho, ariko ntibikwiye guhagarika ibindi nabyo bwiwe, kuko dushaka kuba abanyarwanda bijyana n'ukuntu u Rwanda rujyana n'igihe tugezemo n'amahanga, uko dukorana nayo n'iki, ku buryo ibyo nabyo bindi ari ngombwa. Ariko ndumva igitekerezo ari cyiza, ahubwo muri uwo muco icyo yari amaze kuvuga n'uwamwongerera akavuga bikwiye kujyana n'ibindi birimo nka siporo. Siporo nayo ni ibyongera kuri ntabwo ari siporo nyarwanda mvuga, ariko ni siporo muri rusange. Ariko point avuze niyo ni ukuyongera ku bindi bikorwa byose bigakorwa neza, ari izindi ndimi cyangwa ibindi biduhuza n'amahanga, ariko ikinyarwanda. Ariko ngira ngo no mu burezi hakwiye kugaragaramo abana kugira siporo mu mutwe no mu mubiri hakaba hazima. Murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika. Hejuru hariya twakongera tugafatayo tujye kwa Kanyamibwa. Your Excellency, thanks you for being here. It is an honor and I'm humbled to be here in front of all. Ngira ngo urebe iruhande rwawe wadusemurira. Wishimiye ko buri kumwe natwe. Navuga mu Kinyarwanda ariko biraza kuntega nawe. Gerageza, turacyumva neza kurusha Ikinyarwanda kitari cyiza, turacyumva neza kurusha Icyongereza cyiza. Urakoze perezida. Noneho gihe cyo nashaka kuvuga, ndashaka kubanza gushimira wowe na Ministry ya Foreign Affairs and Cooperation, kugira ngo nk'abantu nkatwe bo muri diaspora ukuntu badutabaye
tukaba turi ahangaha twageze ahangaha. So ibyo ngibyo ndabibashimira rwose. ariko uvuga unyarutsa kuko mfite umunota umwe. abamuretse aracyakirana n'ikinyarwanda umwongereremo iminota mike. kuva ubwo batangiye kutwitaho dushaka kujya mu matiketi y'indege, guca muri immigration, kuza ku mahoteli, bamwe muri bagenzi banjye ahubwo barimo bibagirwa ngira ngo bibwira ko turi muri vacation ahubwo. Ariko sinabarenganya, nanjye hari ubwo nijyaga Kara ahangaho narindi nkumva rwose birasa nka vacation, kuko mu mahanga aho tuba ntago rimwe tujya tugira nk'ibyo bihe rwose byo kugira vacation ngo twishime. Amazina yanjye ni Seminega Zigomba, ntuye Canada. Ikindi cyo nashaka kuvuga, nashaka gushima kuko perezida uhora utubwira ku kintu cyo kuba umunyarwanda no kumenya icyo uri cyo, ukabyishimira bikaguhesha ishema nawe ukumva ubikunze. Ibyo bintu rero cyane cyane